Salut mes amis, bye kazem kino cyari cyo munsi. Nkuko ramaze kumenyera muri kumwe nangize no mpenzi gisi ku bigano giza cyane tugenda tubashikiza kuri channel ya Chama Home Based TV. Ku muntu rero usuye yacu bwa mbere ndamushimiye cyane, ndagushimiye wowe uvuze icyo gitekerezo kandi ntago uzicuza ko tukugeza ibintu byose uba wifuza mu buzima busanzwe ndetse no mu rukundo rwawe n'umukunzi wawe muba muri kumwe. So rero ndakubwira kugira ngo umwe mu nyamuryango bacu bisaba ikintu kimwe gusa kana subscribe reba aho hano handitse subscribe ukandeho kugira ngo ibindi gano byose bizaba bikurikiraho ujye ibyo kugeraho neza nta kibazo uzabonye umwe mu nyamuryango bacu kandi yadushimisha cyane ku bantu rero basanzwe badukurikirana ku nshuti zacu dukunda cyane nongeye kubashimira turashimye cyane kandi ku bitegetswe mwagize kandi no kuba mudukurikirana ni ikintu cy'ingenzi cyane ku rero ku ku bantu bandika ama comments yawe nawe nyine ngenzi ngenzi cyane buryo tumenya ibyo mu mwifuza kusobanukirwa ndetse n'ibyo mu mutasobanukiye muri video bimaze gutambuka n'icyo nkiza cyane rero kuba kureba video ukagira ikintu ukora buryo ntago ari ibintu byiza kuba wabona video warangiza ugatambuka ntacyo na kimwe ukoze rero ujye ugira ikintu ukora yaba ari share kugira ngo usangize ibi ngibi n'izindi nshuti zawe uyu munsi wanategura ikiganiro cyiza kivuga itandukaniro hagati y'umugore wacimye yo ndetse n'umugore utaracimye so rero urumva ko n'abantu babiri baba batandukanye ntarabivuga rero ndayibutsa ndababwira burya ikintu nanone mugomba kumenya nuko abantu benshi mu munota umwe babikoze mu maso babikoze mu maso kandi ntuza n'ubuntu ubikoze ntuzagira ngo uri umuntu umwe wenyine cyangwa umuntu ngo ni ibintu bidasanzwe n'abantu benshi burya babikora cyane 80% burya abantu benshi barabikora kwikora mu maso impamvu rero nari mbivuze ibyo bintu ni uko muri iyi minsi turi kwirinda ni ikintu cy'ingenzi cyane badushishikariza kuba twakirinda gukora mu maso cyane waba ushaka no kwikora mu maso ukaba umakinga shuwa niba wamaze gukaraba intoki buriya ni ikintu kidufasha cyane kandi kwirinda indwara birashoboka cyane mu gihe twese twakurikije inama tugenda duhabwa nawe nuko babitubwira kandi tukaguma mu ngo cyese ingendo zigiye zitunguranye cyangwa se ibintu by'ingenzi cyane ushaka gukora nibwo wava mu rugo naho ubundi kwirinda ni ibintu bishoboka kandi byacika mu gihe buri wese yagiye akurikirana inama tugenda duhabwa so murakoze rero kuba mwabikurikirana ibyo ngibi maze kubabwira kari agaciyemo kubera ko muri iyi minsi turimo ni ibintu muzi cyane ko ari icyorezo kibangamiye abantu ngaruka rero ku kiganiro cyacu cy'uyu munsi aho ngiye kubabwira hagati itandukaniro riri hagati y'umugore wacimye ndetse n'umugore utaraciye burya gucimye yo ni igikorwa cyiza cyane ni igikorwa ahanini gikundwa na buri umwe haba ku bagore ubwabo bibashimisha ndetse n'umugabo wawe biramushimisha kandi ikintu gifite ingenzi gifite n'akamaro mu bijyanye n'imibonano mpuzabitsina kandi nk'uko tubizi imibonano mpuzabitsina burya iyo harimo iyo bigeze kuri iyo ngingo biba ari ibintu bikomeye cyane kuko burya ni ikintu kiba gihuje umugore n'umugabo nicyo cyonyine kiba kibahuje ni ikintu cy'ingenzi kandi kiba kigomba kugenda neza rero ibishoboka byose ushobora kubikora ugakora iyo bwabaga kugira ngo imibonano mpuzabitsina igende neza rero nakubwiye ikintu kitari kugenda neza mu mibonano mpuzabitsina hagati y'uwo mwashakanye uremera ukagikora ukanakira cyangwa ukagishakisha kugira ngo imibonano mpuzabitsina ibishoboka kuba yagenda neza so rero kucimyeyo ni ikintu cy'ingenzi muri bimwe bigize kuba bigize uruhare mu migenderekere myiza y'imibonano mpuzabitsina hagati y'abantu babiri bo kuyikorana so ni igikorwa rero abakobwa bakoraga mbere ndetse na n'ubu bagikora bitegura kuvamo abagore beza ni igikorwa ukorerwa na mugenzi wawe wizeye iyo mvuga kwizera ni uko hari igihe bishobora gukorwa nabi ugasanga niba utabimwizeye arakwanduje kuko burya ni ahantu hagomba kwitondera aho hacira imyeyo ku gitsina cy'umugore iyo hakomeretse ashobora kukwanduza cyangwa se ukandura n'izindi ndwara ni ibintu rero ugomba kwitonderwa kandi bigakorwa neza iyo byakozwe neza ni ikintu cyiza cyane ngiye kubabwira itandukaniro riri hagati y'umugore wacimye ndetse n'umugore utaracimye ikintu cya mbere ugomba kumenya ku mugore wacimyeyo mu gihe ari kurema imibonano mpuzabitsina burya ububobere burihuta kuza ububobere buramworohera kurusha umugore utaracimyeyo iyo mvuze ububobere ni kwa kundi mu gihe cyo gushaka imibonano mpuzabitsina ugasanga mu gitsina cye hatose ni ibintu buriya byiza cyane kuko burya kumutegura biroroshye kurusha utaraciye ni ikintu cyoroshye cyane ku buryo burya we ubushake bwiwe burazamuka cyane kurusha wamutse urumva rero gucimyeyo ni ikintu cyiza cyane kuko burya hari igihe ushobora kuba uri gutegurwa mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ugiye kuyikora ugasanga ni ibintu bitinze cyane ugasanga umugabo ashyizemo igitsina cyiwe mu gihe utari wabishaka kandi burya iyo wacimyeyo bihita byihuta cyane n'umugabo kandi biramworohera urumva ko birafasha mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ikindi kintu nanone kijyanye na bino
ni ikintu cyo kuva kuzana amavangingo kunyara k'umugore mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina nabyo biroroha cyane kuko abenshi hari n'igihe uzasanga wumve ngo mbese ngo niba utanyara niba utazana amavangingo uzakoresha uyu muti ukumva niwe muti wamurangiye ukumva niko wamubwiye kugira ngo ajye anyara cyangwa se azana amavangingo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina rero urumva gucimye yo ni ikintu cyiza cyane kuko hari abantu benshi usanga kugira ngo azazane umubere cyangwa se azanyare ni ikintu kiva kure cyane yabyihinzemo yabashakishije yabibuze ariko wa wundi burya waciyemyeyo ni ikintu kimworohera cyane ni ibintu utabyizana kuko umubiri we burya bimufasha mu gihe cy'imibonano bimufasha no koroha aro aba anoroshye ntago aba ameze nka wa wundi ikintu cyane itandukanye iri hagati y'umugore waciyemyeyo ndetse n'umugore utaraciye burya nkuko babivuga guciyemyeyo n'umwambaro umugore aba yambaye n'umwambaro kuko burya tuvuga urugero hari ikintu kibaye wicaye nabi ntago mu gitsina cyawe hagaragara nk'aho utaraciyemyeyo wa utaraciyemyeyo haba harangaye ariko wowe waciyemyeyo twadutubiri tuba twarakuze turahatwikira bigatuma utabasha kwambura ubusa ikintu cyo nanone itandukanye riri hagati yabo kwa kundi hari igihe imyanda yinjira mu gitsina n'imyanda yinjiye mu gitsina burya wa wundi utaraciyemyeyo ni ikintu kimworohera cyane biramworohera kurusha wa wundi wayiciye aba afite ubwirinzi butuma imyanda itabasha kwinjira mu gitsina kiwe byoroshye cyane urumva rero iyo ndi kunyana mbabwira ni itandukano riri hagati y'umugore waciyemyeyo n'utaraciye birumvikana ko umugore wayiciye afite byinshi arusha umugore utaraciye guciyemyeyo rero ni ikintu cyiza cyane nkuko nawe babwiye bira bintu biba byiza cyane burya iyo ubimenye ukiri muto ukabimenya ukiri hasi cyane kuko burya niyo byoroha nibwo byoroha kandi bigakuruga vuba mu gihe gitoya ariko iyo utinze kubimenya birakurya cyane kandi ntago uhita icika vuba ngo bite byoroha cyane kandi nkuko nababwiye ni byiza ko iyo ubimenye uhita ubikora kuko burya n'umugore n'umugabo wawe ushobora kuzamushaka hari abagabo benshi cyane mu Rwanda usanga akubwiye ati niba utaraciyemyeyo nta kintu twavugana subiri wanyu wanze mama wajye kuyigucira ni ikintu niba ugomba kwita ukayica mbere kuko burya ni ibintu binyuze cyane haba mu mibanire yawe n'umugabo wawe ko muzabana azakwishimira mukuru w'imibonano mpuzabitsina akwishimiye indi tandukaniro riri hagati y'umugore waciyemyeyo n'utayiciye burya ni icyizere umugore waciyemyeyo aba yifitiye burya ni kenshi cyane icyizere gikora kandi ugakora ikintu bitewe n'uko ufite icyizere kandi utari no kugikora utari no kugishobora ariko mu by'ukuri ko wanje kwizera mbere y'igihe ugasanga ni ibintu byiza cyane so rero umugore waciyemyeyo mu gihe cy'imibonano mpuzabitsina ni umugore uba wizeye cyane azi neza ko ari buryohereze umugabo kuba yaraciyemyeyo ni ikintu gifasha umuntu kwiyumvamo icyizere akumva ko ari bushobore ibintu burya birafasha cyane burya iyo umuntu niyo utabikora neza ariko burya icyizere gake wakoze neza icyizere cyaba cyagufashije abagore rero baciyemyeyo akenshi usanga ari abagore biyizera kandi bazi ko bashoboye gukora imibonano mpuzabitsina neza kandi usanga binabafasha cyane ugasanga ko bayikoze neza kurusha aho utarayiciye kuko byamufashije yabanje kubyiyumvamo arabyizera muri we ko ari bukorere umugabo we surprise akamukorera neza cyane so rero bikamufasha bigatuma abikora neza cyane kuko yaciyemyeyo urumva rero ni itandukaniro riri hagati y'umugore waciyemyeyo n'utaraciye ni igikundiro ku mugabo nk'uko nabibabwiye ni kenshi cyane uzajya ku mugabo ugasanga arakwirukanye kuko utaciyemyeyo cyangwa ugasanga agufashe ukundi kuntu akanayigucira nabi niba yigucira akayigucira nabi cyangwa se akagusubiza nyuma akajya yigucira rero ni ibintu usasanga ari bibi cyane rero igikundiro ku mugabo ni ikintu cyiza cyane kandi ni ikintu buri mugore aba aharanira aba yumva ashaka kugeraho aba yumva muri we yifuza so rero umugore waciyemyeyo ni umuntu ufite igikundiro ku mugabo ni umuntu umugabo azakunda cyane yamubona nubwo yamubona utari kuba bakora imibonano mpuzabitsina ariko akabona ko umugore waciyemyeyo bizamushimisha cyane kandi yumve ni ikintu cyiza cyane kandi cy'ingenzi kurusha aho utarayiciye wa utaraciyemyeyo azanye navuga ati ese umugabo wanjye arabikunda ntabikunda bimeze gute na gutya ariko ni gake cyane uzasanga mbese njye nta nawe nabibona sinzi niba wabibonye we wakandika komenti hasi ariko njye ntabyo nari nabona umugabo udakunda umugore waciyemyeyo aho umugabo muzashwana ngo ni uko waciyemyeyo njye ntabwo nari nabibona ariko ni kenshi cyane uzasanga bashwanye kuko umugore ataciyemyeyo mu by'ukuri rero kuyica ni byiza cyane kurusha kutayica wowe urayicaye umugabo wawe ashobora kuba atabikunda cyane ariko nanone azabigukundira ariko ntashobora kukwangira ngo waciyemyeyo ntawe nari nabibona igikundiro ku mugabo rero ni ikintu umugore wese aba yifuza ni ikintu umugore wese aba aharanira ku buryo abona igikundiro ku mugabo wiwe rero na bino guciyemyeyo biri mu bintu bizamura cyane kandi bituma umugabo agukunda bigatuma igikundiro kizamuka kuko nabibabwiye rero
urukundo narago ruzava ko umugabo amutekeye neza ntabwo uzaba ko umugabo amwakire neza nabyo biri mu bintu bimwe bigenda bikura ibyo bintu bikurira ko umugabo yakunda ariko ikintu cy'ambere bya ni mu buriri ikintu cy'ambere goma kwitaho ni mu buriri rero mu buriri iyo byanze fresh ibintu byose biba bimeze neza kandi kujya bigende neza burya no kuba arashimye myeyo ni ikintu kingenzi cyane kandi ni ikintu gifasha cyane so rero mugomba kugitondera wumve ko hari witandukaniro rigiye rikomeye cyane rikomeye mu gikorwa cyo gikorwa kurusha buryo wa mugore utaracimyeyo ni ibintu rero biba bitandukanye cyane nkuko rero abagore tubizi burya ni giza cyane iyo umenye ikintu gishimisha umugabo wawe iyo umenye ikintu gishobora gutuma umubano wawe hagati n'uwo mwashakanye ugenda neza ni ngombwa kugikora kandi nawe uri umukobwa agomba kwiteganyiriza kandi ukumva ko ugomba kugira urugo rwiza ugomba kugira ejo hazaza heza ugomba kugira umugabo ukwishimira umugabo mwishimira mu bintu byose umugabo wumva ko ari uwawe koko umwihariye so rero mu gikorwa cy'umubano w'ibitsina ni ikintu cyo cyarakuye iwanjye ukakujyana ku mugabo wawe tugange bikunde ugomba kugikora neza kugira ngo ibintu byose bishobore kugenda neza cyapfuye byose biba byapfuye kandi burya nubona ukoze imibonano mpuzabitsina n'umugabo wawe ntigenda neza ntigenda umugabo yarakurakariye kuko byo bitangiza neza mu buriri umugabo wawe ahandi hose n'ubundi arakurakarira akomeza kurakarira rero niba utabona ko bigenda neza shaka umuti w'icyo kibazo ni kenshi njyewe nzingiro nyinshi z'abantu tuganira bavuga ati njyewe ntaracimyeyo nari meze gutya na gutya ntaracimye mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ntabwo nazanaga ububobere ntabwo nazanaga amazi byarangoraga niyo nabizana ugasanga birangoye nabyihinzemo ariko nyuma y'uko nshimyeyo ugasanga ni ibintu binyorohera ndetse n'utwa kuri imibonano mpuzabitsina akanshima kandi akumva ko twara tuyikorana so rero urumva ko ni ibintu bifasha cyane mu gikorwa cy'imibonano mpuzabitsina ni ibintu bifasha ni ibintu wese yumva yageraho rero wowe ukiri mutoya cyane cyane biba byiza cyane iyo ubikoze ugahita ubimenya ntumve ko ni ibintu bya kera gusa kuko akenshi muri iyi minsi hari abantu usanga babifata nk'aho ari ibintu bya kera ugasanga bifata nk'aho ngo ni iby'abantu ba kera basokuru bakoraga abama bakoraga biri aho ngaho njye ntakora tugize muri vision oya menya ko imibonano mpuzabitsina burya ni ikintu gikomeye kandi ikintu kizahoraho kandi ikintu kiba ku mubano wawe hagati y'umuntu wawe mukundanye ndetse hagati y'umuntu wawe mwashakanye so rero niba byiza cyane iyo ubyitayeho ukamenya ko ari ikintu cy'ingenzi cyane ugomba kwitaho mu buzima bwawe kandi ukamenya ko ari ikintu cy'ingenzi gucinyura rero ni igikorwa cyiza cyane kandi bifite itandukaniro rinini nk'uko mwaze kumyumva mu ngero nange mbaha hejuru ni itandukaniro rinini cyane riri hagati y'umugore wacinyuye n'umugore utarayaciye so rero biba byiza cyane iyo uyiciye kugira ngo ubone za ngaruka nziza nta ngaruka mbi nigeze mbabwira y'umugore wacimyeyo yamugeraho ujya nta kintu kibi cyabyo ahubwo birushaho kuba byiza haba mu mibonano mpuzabitsina ndetse mu mibanire yawe n'umuntu iyo akwishimiye ibintu byose birushaho kugenda neza ndabashimiye rero mwankurikiranye nizere ko ibibazo byinshi wajyaga wibaza se bitandukaniye he sinzayice cyangwa se sinzayice wibaza ibintu byinshi bigiye bitandukanye nizere ko mwinjyeho igisubizo kijya kandi wowe ufite ikindi kintu ushobora kumbwira cyangwa se ikindi kibazo ufite komenti hasi kugira ngo nzajye nkigusubiza bye bye ndabakunda cyane nawe utaha.